Bene data nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo ari nako bifuriza ngo umugisha w'Imana n'ukomeze kubana namwe ndegejwe no kongera kubaha ikaze muri umwanya mwiza aho tuba dusangira ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu Kristo utambuka mu kiganiro hari ibyiringiro ni ikiganiro byizuho nanjye ineza John Uwiteka uduhaye kano kanya n'ahabwa icyubahiro kugira ngo twongere twumve ijambo ryiwe reka rero tubanze dusenge hanyuma n'umutse tuganira ijambo ry'Imana turagushimiye data wa twese Imana isumba byose Imana yo kwizerwa Imana yuzuye ubuntu n'imbabazi urakoze kongera kuduha uyu mwanya mwiza wo kuba imbere yawe kugira ngo twumve ijambo ryawe nubundi ibintu tuganize kuko ni wowe uzi iby'imitima yacu ikwiriye ndetse n'ibyatugirira umumaro mu izina rya Yesu Kristo hanyuma umwuka wera urusheho kudusobanura no kudushurira icyo wagambiriye kugera natwe muri kano kanya bisabye mu izina rya Yesu Kristo amen. Ikaze muri kino kiganiro reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya turasoma ibice 14 turaza gusoma umurongo wa 24 n'umurongo wa 25 haranditse ngo Uwiteka Nyiringabo ararahiye ati ni ukuri uko nabitekereje niko bizasohora kandi uko nabigambiriye niko bizaba nzavunagurira abashuri mu gihugu cyanjye kandi nzabaribakira mu misozi yanjye miremire maze uburetwa babakoreshaga buzabavaho n'umutwaro wabahekeshaga uzabava ku bitugu. Dusome nanone amagambo Uwiteka Nyiringabo ararahiye ati ni ukuri uko nabitekereje niko bizasohora kandi uko nabigambiriye niko bizaba nzavunagurira abashuri mu gihugu cyanjye kandi nzabaribakira mu misozi yanjye miremire maze uburetwa babakoreshaga buzabavaho n'umutwaro wabahekeshaga uzabava ku bitugu. Uwiteka nahimbazwe kandi nahabwe icyubahiro ku bwa rino jambo. Turi ku munsi wa gatanu iyo tudafite amasengesho dufite ijambo ry'umwihariko tuganiraho riba ritandukanye n'ayo tuba twaganiye mu minsi ine itambutse. Imana itugire neza. Rero tuza kuba tuganira ku ijambo rivuga ngo Uwiteka uko yagambiriye gukora ku buzima bwawe azabisohoza mu izina rya Yesu. Uwiteka icyo yagambiriye gukora ku buzima bwawe azagisohoza. Humura witeka ubwoba n'uyu munsi ibyo waba uri gukora nabyo witeka ubwoba n'ibyo waba uri gucamo ntabwo bihindura umugambi Imana ifite ku buzima bwawe. Kabone niyo isi n'ijuru byahaguruka kugira ngo bikurwanye ariko ntabwo byahindura umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Kabone niyo Satani yahaguruka n'abadayimoni bagahaguruka ariko nayo ngire ngo ntabwo byahindura umugambi w'Imana ku buzima bwawe kuko umugambi Imana usumba cyane isi, usumba cyane ijuru, usumba cyane ikuzimu, usumba cyane imbaraga z'abadayimoni. Imana tubishima cyane. Ushobora kuba muri kano kanya wumva wabuze ibyiringiro, wumva wacitse intege, wumva wihebye, wumva uri mu bihe bikugoye bikuremereye, ariko ijambo ry'Imana rivuganye nawe muri kano kanya ngo Uwiteka Nyiringabo ararahiye ati ni ukuri uko nabitekereje niko bizasohora. Umenye ko hari imigambi myiza Imana ifite ku buzima bwawe kandi iyo migambi myiza irimo itekereza ku buzima bwawe n'izasohora. Ni ukuri uhumure ukomeze ugire Imana icyizere, ukomeze wizere Imana, wongere ufite ibyiringiro muri wowe kubera ko icy'Imana agambiriye ku buzima bwawe nta na kimwe kizajya gihindura ahubwo kizasohora ku buzima bwawe ngo kandi uko nabigambiriye niko bizaba. Biri tugenze ko iby'Imana ibwira kutugirira ari byiza, ibyo n'Imana ibwira gukora ku buzima bwawe nibyo bizaba, ntabwo ibyo Satani atekereza ibyo bizasohora ahubwo iby'Imana igambiriye ku buzima bwawe ibyo bizasohora. Mu yandi magambo muri kano kanya utangire waturi byiza, utangire wiyaturiho ibyiza, utangire amajwi akubwira ko bidashoboka waturi ko bishoboka, waturi ikinyuranyo cy'ibyo bihe uri mu nyuramo kubera yuko uburyo no kwatukabiranwa biratubwira ngo icyo muzasaba ngo icyo muzasaba mwisi kugira ngo gihamburwe ijuru rizagihambura cyangwa se icyo muzasaba kugira ngo gifungwe mwisi n'ijuru rizagifunga. Bivuga ngo ukwiye kwatura ugakoresha akanwa kawe watura ikinyuranyo kibi urimo kubera yuko nta kabuza ibyo Imana igambiriye ku buzima bwawe kizasohora mu izina rya Yesu. Satani akunda kuduteza ubwoba, akunda kuduteza kwiheba, atwereka yuko umugambi w'Imana uhagaze ku buzima bwacu ariko ntabwo ari byo. Umugambi w'Imana urakomeje ku buzima bwacu, umugambi w'Imana ni mwiza ku buzima bwacu, abagira ngo tuve mu bushake bw'Imana, abagira ngo tuve mu busabane n'Imana. Ariko icyo usabwa ni uko niyo wagira mu bikomeye, niyo wagira mu gikombe cyitwa baka, komeza wakira ibyiringiro by'ibyiza, komeza ugirira Imana icyizere, komeza unezererwe kuba uri umwana w'Imana kubera ko Imana ni umubyeyi kandi iradukunda, idufitiye imigambi myiza, ifite ikigambiriye ku buzima bwacu. Rero ibyo ngibyo niyo bizasohora, ntabwo hazasohora ibyo Satani agambiriye, ahubwo hazasohora ibyo Imana igambiriye ku buzima bwawe. Hepfo habuze ngo
nzavunagurira abashuri mu gihugu cyanjye kandi nzabaribatira mu misozi yanjye birebire, maze uburetwa babakoreshaga buzabavaho. Hari uburetwa uri bubona ku buzima bwawe, hari ibyo ubona wikoreye, hari ibyo ubona uri guhura nabyo, hari ibyo ubona uri gucamo, mbese hari ibihe urimo ubona birimo gukoresha uburetwa. Ibyo bihe bigomba kurangira mu izina rya Yesu, kuko Imana ifite imbaraga, kuko ni ijambo ry'Imana ribivuze ngo uburetwa babakoreshaga buzabavaho. Niko bitubwiye ngo babakoreshaga buzabavaho, ngo n'umutwaro babahekeshaga uzabava ku bitugu. Uwo mutwaro wabonaga wikoreye ukuremereye ugomba kuvaho mu izina rya Yesu, kubera ko hari imigambi myiza Imana ifite ku buzima bwawe, kandi irusha imbaraga iyo mitwaro, irusha imbaraga ibyo bigeragezo, irusha imbaraga ibyo bintu uri munyuramo. Umugambi w'Imana niwo mwiza kandi niwo mugari, ndetse nawe ufite ubushobozi ku buzima bwawe. Rero mwene data, najya kugumiza kubwira ngo icyo Imana yagambiriye ku buzima bwawe izagisohoza, kandi ni icyiza. Ukomerere mu mwami, ukomeze urwane intambara nziza, kuko Satani abagira ngo utete bukeye, abagira ngo ucike intege, abagira ngo wihebe, ariko nyamara Imana yacu n'Imana idukunda, n'Imana itwitayeho, Imana izatugirira neza, n'Imana izadukomeza, n'Imana izatwagura, n'Imana izadushumbusha, haleluya, n'Imana izadutabara, n'Imana izahindura amateka y'ubuzima bwacu. Rero mwene data, ukomere kandi ukomeze, wature ibyiza ku buzima bwawe, wature gukwira ibyiza, wature ko uberewe n'ibyiza, wature gukwiye gutunga ibyiza, mbese utangire wigisha akanwa kawe kwatura ibyiza ku buzima bwawe. Nta kabuza, ibyo ngibyo Imana izabisohoza mu izina rya Yesu. Rero dusenge Imana kugira ijambo twumvise, ariko witegure kwakira kugira neza kw'Imana, witegure gukurwaho izo ngoyi, witegure gukurwaho iyo mitwaro, witegure gukurwaho ubwo buretwa mu izina rya Yesu. Ahubwo ugomba kugenda wemye, ugomba kugenda widegembya muri Kristo, ugomba kugendera mu byiza, ugomba kugendera mu mashimwe, ugomba kugendera mu bisubizo, ugomba kugendera mu mateka mashya, ugomba kugendera mu buzima bushya mu izina rya Yesu Kristo. Reka dusenge Imana, hanyuma Umwuka Wera arusheho kuganiriza kandi arusheho kugushoboza muri byose, arusheho kubana nawe, arusheho gukora ibintu bitangaza mu buzima bwawe. Mana ishobora byose kandi Mana igira neza, tugushimiye iri jambo duhaye mu izina rya Yesu. Shime yuko ibyo twazanye tuzabikura mu buzima bwacu mu izina rya Yesu. Ushimwe ko ibyacu twazaga byari bimeze nk'uburetwa ku buzima bwacu, Imana uzabikura. Byari bimeze nk'imitwaro ku buzima bwacu, uzabikuraho. Ndakwinginze kugira ngo n'ubundi reka wishyure ku bwoko bwawe, kandi buri wese mwami wanjye mwiza unyuranye ibihe mu buzima bwiwe, ukureba ibihe by'umubabaro, ureba ibihe by'umunezero mu izina rya Yesu Kristo. Ufite ibyifuzo, ufite icyifuzo amaranye imyaka, amaranye iminsi, reka ugende ugikoreho mu izina rya Yesu Kristo, ureme igisubizo cyacu kuko urabishoboye. Urakoze kuko icyo ugambiriye ku buzima bwacu uragisohoza, kandi ntacyahindura umugambi mwiza ku buzima bwacu. Ushime yuko uzatugirira neza muri byose. Icyubahiro ni ibyawe, mbisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Umugisha uwiteka atagukomeze mu buzima bwanyu. Mwakoze ukurikije ikiganiro Hari Ibyiringiro, ni ikiganiro byiswemo nanjye Ineza John. Imana amahoro akomeze bagire neza kandi biteho muri byose. Ndabifuriza gutabarwa n'Imana, ndabifuriza kureshezwa n'Imana, ndabifuriza ngo Imana ibagire neza muri byose kandi ihindure amateka yanyu mu izina rya Yesu Kristo. Imigambi myiza y'Imana isohore ku buzima bwanyu, amateka yanyu ahinduke. Uwiteka biteho muri byose. Ndabifuriza kandi kugira weekend nziza irimo kubaho kw'Imana, irimo gutunga kuzwa ibitangaje n'Imana, irimo kugirwa neza n'Imana muri byose. Shalom, shalom.